Tugatangiriye hakuno. Mw'abantu mwe, nawe undebere, reba uyu mukobwa uri hano hakuno, reba uburyo yiyambitse, uko yarahagaze hano ngaha hakuno. Hari abagendaga, hari umukobwa n'umuhungu bahacaga. Nawe undebere uyu mukobwa, ndebera wa mukobwa we, ndebera. Mw'abantu mwe, abakobwa b'iki gihe, hari abakobwa baba baforomye gutya, babona abahungu bakumva barabifuje, bakumva barabashatse. Uyu musore uko yagatambutse gutya, afite agapapuro, undebere, afite agapapuro yagakuyeyo, arangije agahereza uyu mukobwa. Uyu mukobwa yahise yisetsa cyane. Uyu bari kumwe we ntago abizi, ntago azi ibyabaye. Yamuhereje agapapuro. Nawe undebere, mw'abantu mwe, abakobwa b'iki gihe ibintu byarakaze. Uyu yarazamuye ngo yandike nimero, atari yandika nimero, nawe undebere, yarebye kuri ka gapapuro niba amuhaye nimero, sinzi ibyamuhaye, sumbaze ngo ibyamuhaye ni ibiki. Yaramubwiye ati: "Njyewe ntabwo nakuvugisha." Undebere, uyu mukobwa yarabibonye, ahita avuga ati: "Kino gihungu, mana yanjye," ati: "Kino kivuna muheto," ati: "Nari nzi ko ngiye kugikura amenyo nkagitesha chéri we." Mw'abantu mwe, abakobwa nk'aba babaho, abakobwa nk'aba baragwiriye. Abakobwa nk'abano ngaba baba bashaka kugira ngo bahemukire abandi bakobwa. Bamuhaye agapapuro, yashakaga, yari azi ko ari nimero, asanga ntago arizo.